wahita mu kibazo gikomeye cyane. Ariel was na Aline Sano. Nahita monde nahita mu Aline Sano. Aline Sano kubera iki? Kuva mu gitondo nagatigito shakisha ifaranga ko bishoboka inkweto nambaye niyo modoka nizere ko imbere bizahinduka rani niheza iki cyukora kugira ngo ubeho neza mugabo nyamugabo masaha y'ijoro ariko umugabo nyamugabo agomba gutasa atatu kugira ngo agire mu rugo aganirize n'abantu yasize mu rugo nimba afite nabana agira icyo abaganiriza na bamusanganiza ibyo biriwe muri uwo munsi kubera ushobora gutaya amasaha umwana Yes reka bashimire cyane mwese badukurikirana ku YouTube channel yacu ni ibyamamare TV nezera yuko mumeze neza cyane iyo mumeze neza rero natwe tuba tumeze neza nge banyita Stone Paparazzi kabisa paparazzi wa mbere mu gihugu niwe umuntu niwe mu paparazzi wa mbere wabayeho mu Rwanda nange banyita Bin Alpha Mwenzetu msazi. Niwane, imihanda yu musi sura yu wanagute Stone G. Shao, yu musi ndabona ari ne za chane. Ariko uzi ikintu kimwe nishimiye kuri uyu munsi. Nuko inyamirambo ewana abantu nahasanze bafite vibe zirenze uyu munsi. Vibe z'inyamirambo nabo. Abasore nasanze inyamirambo uyu munsi bankomye nta numwe ampfushije ubusa so gukubeye. Ese wababonye bose wazengurutse urababona Nyamirambo harakubi bari mu ijuru niko bingo bimeze bite ngaho mbwira uyu munsi umfite iki nkuko usanzwe ubizi nyine ibyamamare imihanda tuba tugomba kuyishaka tukabashaka tukababona bose uyu munsi ngufite icyamamare cya danje bakabimenyera buri munsi tuzaya tubashakira impano y'umunsi kabisa kuzaya tuzenguruka umujyi wa Kigali wose tugomba kuza imihanda yose shakira impano nawe nimba uri mu cyaro kandi wiyaminiye ko ufite impano twandikire niturangiza umujyi wa Kigali tuzajya no mu cyaro hose tuzabazana icyo dushaka ni ukukugira icyamamare wowe uyumva ko ufite impano y'umunsi tukayibazanira igaca ku byamamare TV ubundi bikamera neza cyane Alpha yaman uyu munsi ufite umuhanzi uririmba igenjyana aho ngaho naba ngiye kubabonja ubwo reka mbanze mu introducing aze yivuge nibyo byaba byiza kuko ngiye kumuvuga hari akantu naba ngiye gushyira mu gusa bro arakubi kuri za vibe rero arakubiye kuri za vibe nkuziho ngaho ebana birangiza vuba imbere reka mbanze nsabe umusani wanjye kunsanga mu mwanya wabugenewe kugira ngo tubanze tuganire yaman bimeze gute broski ndakubona n'iki n'iki meze bitese niwane ahubwo ninjye wakabaye nkubaza VIP ni neza abantu imihanda yemeze imihanda twarayimaze imihari twarayishize twaje gukura ikiniga muri rubanda nubwo bamwe batakigira ibanga yo nitwa Soja La Town abanzi neza ni Michigengo Michigengo originally from America from KG from Rwanda NY Nyamirambo urabyumva wanzaniye Michigani ni Michigani bro yose nabwiye ndagukoma reka banza gwe freestyle reka banze mubaze ariko reka banze mubaze mbere ataragumita freestyle Michigani kuki wise Michigani umva ni izina ryanjye guturuka kuri mama papa kongeraho ngiye uziko naringize ngo bura wiyitiriye umujyi umwe muri ya mijyi tujya tubona muri leta zunze ubumwe za Amerika nakakana abagabo bitwaza ku kanditseho Michigan Rwanda kuri ID neza neza ya original imwe dukura ku kabindi yampaye eba ni kiranga umuntu kubye kuri bya bindi biranga umuntu yitwa Michigan ntacyo yahinduyeho n'icyo yongeyeho no kuri pe eba na Michigan dukubite freestyle ubundi twikomereza wangura wi reka gukina nkwereke uko bikorwa reka ibitabapfuze nkwereke agakino barajundika amazi barafite iyo mijinya turi mu barasa nanti bare nazo turi nazo fatiyo ntwaro twikiza abanzi barashaka yo Michigan watangiye kuririmba ryari
nkiva mu nda ya mama kugeza na n'uyu munsi cyane akikubyara akikubita hasi kwa kundi umwana avuka akarira niho natangiye none se ubwo icyo giye watangiranye ni yihe ndirimbo yarize mu mama nyine iyo andiye kurira nyine nararize nyine iririmbe twumve oya iririmbe twumve yarize mu mama iririmbe twumve n'ukuri ku imana da indirimbo yawe ya mbere kwandika pa mama waki kugeza hasi nkigera ku isi yarama wahageze nahageze itanangira kwandika lyrics mama y'imana lyrics wa zambere wanditse subura cyazibuka ko ari nyinshi wa mugabo we aya mutogongeze kuza reka ngiye mbanze ngukubite byinshi byinshi cyane byinshi byo birumvikana niba wenda waravutse muri mirongo ingahe wavutse nko muri mirongo icyenda muri bibiri muri hafa aho nyina muri bibiri hafa hafa urumva kuva muri bibiri kugeza muri bibiri na makumyabiri na gatatu mani ingoma ni nyinshi iminanda ni kiri tugeze ahandi mu rubiko narese iyo uririmba wibanda kuri iyo njyana ngiye nkora hip hop osco kuki wahisemo hip hop osco hip hop osco ishuri rya kera oya ishuri rya kera ishuri rya kera n'ubu turi kererega kera ni ryari se kera ni ryari wa mugabo ibihe byashize ni ibihe aha okay kugira ngo ariyo wahisemo niyo nabonye inyura niyo nabonye inyura niyo nisanzemo mbona ariyo ngomba gukora kugeza ubu ngubu maze gushyira hanze indirimbo zingahe ubu maze kugira album ebyiri album ebyiri warazironshinze cyane rwose zose ziri hanze hari nizo turimo dutegura nk'ubu nibyo narindimo n'ubu ngubu nibyo waruri nibyo narindimo urumva uracyakomeje ndacyakomeje ufite zose zifite n'amavideo cyane ama audio gusa ari ama audio akaba n'amavideo umaze gukora video zingahe kuri iyo album maze gusohora album ni ebyiri album ya mbere bita mu materaniro ariyo indirimbo 12 akabaho na video enye akabaho n'indi bita urusoro muri izo ndirimbo 12 zose ni zawe cyangwa harimo collab bimeze harimo na collab harimo collab yuvuze wise mu materaniro nukubera icyo wayise gutyo materaniro materaniro uvuze mu materaniro mita numva ibintu by'abadive ibintu bya ADPR kwagiye gusinzira nago ari abadive mu materaniro nashatse kuvuga wenda mu magambo yoroshye ni nk'ikiganiro ni ikiganiro hano nyine bagirira mu ruganiriro niho nise mu materaniro n'ubu hano turi ubu turateranye turi mu materaniro turi mu materaniro gera niyumviyemo ibintu byo guterana ku isabato guterana kw'abapantekote ibyo byose nyine ubisangamo kagiye muri iyo wise urusoro yo urusoro nayo iri ndirimbo 20 iriho video 8 video 8 zose ubu ngubu umuntu yazibona zishaka ebana ukijyaho cyandikaho mishiga Rwanda utubona umuhungu wa kabisa ubona umuhungu ya kabisa nuwe muhanzi ufata nk'icyitegerezo kuri wowe ni Michigani Michigani wo muri Amerika Michigani wo mu Rwanda wowe yabanza nkifata icyitegerezo hari icyo tumva ariko umva ngira kuririmba nta muntu wakubereye inspiration nta muntu waguha inspiration oya twarabivukanye ni nge byose byose niwe byagewe I'm the soldier of town bro eba na kabisa umva yuta umuhanzi wari gukora iki sibwo nari kubasha iki nta yindi impano wewe wiyumva mutu impano na football wakinye eh wapi ye nakoze umuziki niyo ndi umunyamuziki na yindi mano uzapuri n'umunyamuziki ya mani ko kantu urakoze kukongeraho cyane umuziki na football ni bimwe mu bintu bikunzwe cyane kuri iyi si ubifata ute ni gute wabintandukanyiriza uburyo bikunzwe cyangwa se uburyo ubibona kuno mbibona music uzayisanga ahantu hose warwaye wapfushije wishimye ni umuziki football ni abantu muri rusange bakunda ni ibyishimo bya buri gihe ariko music irenze football kuri wowe music irenze football hano ni mark endless urayikurikirana ariko football aya ni mu gicuku kabisa Cristiano na Messi ntarabuze
Harya nabahehe? Eh? Harya nabahehe? Nabo muri America. Nubwo mbumva gutyo nyine nkuko bavuze. Ntago nakubeshya muvandimwe. Okay, ntago none oya reka ubwo ntago twabikuzana bako nyine uvuga yuko utabizi. Reka tujye mu byuzi ariko nanone turacyari mu myidagaduro turacyari muri entertainment. Ase vibe wazumvishe cyangwa yongera gukunda? Oya vibe nazumvishe. Kunkoma arankoma weme cyaze kuva mu gitondo na gatigito shakisha ifaranga ko bishoboka inkweto nambaye niyo modoka nizere ko imbere bizahinduka run ni heza iki cyukora kugira ngo ubeho neza. I'm with the Michigani. Dukomeje rero n'ikiganiro cyacu. Aha ngaha mfite abahanzi babiri ngira ngo nuguhitamo. Nta kibazo. Nurangiza wenda umbwire impamvu uhisemo uwo nguwo. Uwo nguwo. Ni abakobwa. Nuwo bita ARIEL SANO na ARIEL WAYZ. Aba bahanzi baguhayemo guhitamo umwe wahitamo. Wahitamo kibazo gikomeye cyane. ARIEL WAYZ na ARIEL SANO. Nahitamo nde? Nahitamo ARIEL SANO. ARIEL SANO kubera iki? Niwe mbona nyine twahuza vibe. Nyine icyo wamuvugaho ni iki? Umuziki. Ni umuhanzi. Ushaka kumubwira nk'umuntu utamuzi. Namubwira ko ni umushyushya rugamba wenda mbivuge gutyo. Ni umuntu mbona nyine fabrike bitewe n'amarangamutima yanjye mbona bishoboye ariko n'uvuze n'umwana kuri uvuze nawe ugakegake bizaba kutyo. Tugikomeza yenda mu bibazo byacu by'ubuzima busanzwe ariko nanone tutagiye kureba umuziki cyane. Ujye utaha amajoro? Naiti. Nari nayiti nandika ji. Urumva mpura ngenda ijoro amanywa byose ndabikora. Ya. Ushobora gutaha saa sita z'ijoro? Wowe saa cyenda z'ijoro? Aho naba nigize umucungo umutekano. Ntambire yawe. Asangahe. Ugereranye. Okay. Saa tanu, saa yine. Ya. Wemera se ko umugabo ashobora kurara mu kabari akaba yagorobereza agataha izo saha? Ubu aba ari ikirogoryo ji. Aba ari ikirogoryo? Ya. Wowe amasaha utaha bwije cyane bwatinze utaha gihe ki? Urabona ngenda umujene. Buriya abagabo turatandukanye. Habaho umusiribateri, habaho n'umugabo ufite urugo. Oya, ubundi kukubaza nk'umuntu w'umugabo ntabwo nitaye kumenya yuko kuri umusiribateri. Amasaha wumva umuntu w'umugabo ashobora gutahiraho. Ebana niba ari kumwe nabandi akagira igihe cyo gutaha wumva ari nkagiye masaha y'ijoro ariko umugabo nyamugabo agomba gutaha saa tatu kugira ngo agere mu rugo aganirize n'abantu yasize mu rugo nimba afite n'abana agira icyo abaganiriza abona bamusanganiza ibyo biriwe muri uwo munsi kubera ushobora gutaha ya masaha umwana yaryamye ubona igihe cyo kuganira n'umwana bro muri iki gihe muri iki gihe niho abantu turimo bagenda bapfira muri iki gihe ugasanga umubyeyi ntabwo abasha kuganira n'umwana we ngo amenye uko bimeze. Noneho aho ngaho birahita bintera kukubaza akabazo kagira kati uramutse ufite umugore agataha saa cyenda z'ijoro yari ari kumwe n'abandi hari ibyo yari arimo wenda yanabikubwiye cyangwa se ntiyabikubwiye ibyo ntabwo mbyitayeho agataha saa cyenda z'ijoro yabimbwiye ntiyabimbwiye yabikubwiye cyangwa se atabikubwiye bitewe n'impamvu yayo ariko yari ari kumwe n'inshuti ze bari bari guciringa bari bari kuganira hari ibyo bari barimo kuri wowe atashye izo saha wakora iki hari ikintu wavuze yabimbwiye haba hari impamvu yatindanye n'abo bashuti be atabimbwiye ngo ntabwo yaba akiri umugore yaba arihabara imwe mpamagaye kuri fone ati alo sheri itaba telefone nuko kabisa akora iki rero wakora iki biramutse bikubayo iki ni ikibazo gikomeye cyane ngiye bitewe n'ukuntu ngiye nakuze n'amahama ngenderaho nakuze mbona ko mama wanjye agomba gutaha kare
ubwo se ubwo yaba yatashye izo saha atiteje ngo yite ku bana bacu yabyaye ntabwo yaba ari umugore yaba ari ikihomora kihararumbo nivuge neza yaba mwita Michigani ni kakanya kaciro tugenera abahanzi b'abanyempano tugenda tuzenguruka mu mujyi wa Kigali tureba abahanzi bafite impano tubegera tugira ibintu byinshi bitandukanye tugenda tubabaza turi kumwe rero ni Michigani Michigani rero dusoza uraduhaga freestyle gatoya reka banza kure mu nga uradushira muri vibe none ngira dushyize numara kudushira muri vibe yende umuziki ugenda bro wivuga ngo ga freestyle ngo gakia no ubwo mbwira ati byinshi cyane oya 24 kuri 28 waduhasho bitewe n'ikiganiro dufite reka tukoreshe iminota yacu iminota mike ya cyane ubu numara kudukubita izo freestyle urahita tubwira uko abakunzi bawe cyangwa abari bari kukureba uburyo bashobora kubona ibihangano byawe ubundi bakomeze baguteza imbere ndetse banagushyigikire bagukorera ibyo wumva nawe rwose wifuza kugira ngo nawe ube atera imbere kuko n'ubundi nibyo biba byatuzanya hano kugira ngo abanyamano bacu batere imbere ndishehe muri jama nkirinda bifu n'abajama mwamvuga mutamvuga nza famiga majana musema kweri we utuma imvura inyagira izuba ryishi ku mutwe mwaba pampe mwe mwemwe duhuje umugozi mwe reka twuba ku mugozi mwe izi street ni yacu iyi street si yabaswa ni yabahanga ni nkazi yo nega gigi wamwita Michigani ushaka kumenya ibihangano bya Michigani ya kuri YouTube wandike Michigani Rwanda uje kuri IG ya Instagram wandikeho Michigani Rwanda Twitter ni Michigani Rwanda imbuga zose ni Michigani Rwanda ya man mugende mukore subscribe ahantu hose kuri channel ya Mist Gang mu muteze imbere mu mu support na wagira intambwe agiraho yes turabashimiye cyane rero niba wewe warakumaze gukora subscribe kuri YouTube channel yacu ni ibyamare TV turagushimiye cyane niba rero nawe utarayikora reba aho ngaho hasi hari buto y'umutuku yanditseho subscribe no ikanda ugakana no kugira byegeranye ndabizi neza amakuru yacu n'ibiganiro byajya bikugeraho uri mu ubambere nge rero banyita Stone Papa Razi STO with your boy Ben Alpha.